turabasuhuje amahoro y'Imana nabe muri mwe. Turanezerewe cyane kongera kubana namwe muri uyu mwanya mwiza. Turongeye tugarutse kuri kamera zacu, kamera za channel yitwa Abeza ba Yesu TV. Uyu ni umwanya mwiza Imana yongeye kuduha kugira ngo twongere kubana nawe. Tuguhaye ikaze rero kuri channel yacu. Niba ari bwo bwa mbere wageze, kora subscribe, hanyuma utwandikire muri comment, hanyuma kandi ukore share, nurangiza ukore like, hanyuma Imana iguhe umugisha. Uyu munsi rero ntabwo turi butinde cyane, ahubwo turashaka kuramya Imana. Ndongeye mbazaniye umuntu uhimbaza Imana, ndongeye mbazaniye umumama utanga icyacumi cy'imbavu, ndongeye mbazaniye umumama ubyinira Imana, Imana yicaye mu ijuru ikanezerwa. Hanyuma rero ntutarutse video, ukurikirane video yose urebe uburyo ki babyinira Imana, urebe uburyo ki atambira Imana, kandi ndabizi uranezerwa, urahabwa umugisha hamwe natwe. Niba hari igitekerezo ufite andika muri comment, kandi niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri channel kora subscribe, hanyuma kandi ukomeze udushyigikire, urebe n'izo nimero zanditse kuri screen yawe. Hanyuma ufite icyo ushaka kutugezaho cyangwa se indi nkunga ari yo yose, ntacyo bitwaye, Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Amen, amen. Jewe ndi Regis Singaye, amahoro y'Imana abe muri mwe.